binagaragara ko aho twakomoje kuri video ya cicikanye ivuga ngo abatizede bari gutaha bitwaje kunyumuza ko ntago ari abari bari gutaha ahubwo nabari kujya mu mahugurwa ya course special for course yaba ya force zo muri East African Community zikorera as a refresher training ibera muri Gako ni mu Rwanda bityo rero tugaragaza nubundi ko bona nubwo Burundi ndetse na Congo biri muri East African Community ariko bo ntagohereje ingabo cyangwa se ntagohereje force kuri yo refresher training ubwo nabyo bigaragara ko ari ibibazo bagenda nyine bateza umuryango w'akarere ari naho abantu bavuga bibaje se biraba byakora cyangwa se byaborohera ko bashobora kuba bakwiretira ba withdrawinga muri uyu muryango kuri update ngira ngo niho naringeze ndi kubabwira igihugu cya Tanzania ukuntu giteye Tanzania ni igihugu nabashije kugeramo ndetse nkigeramo kera sinakera cyane ni vuba tari nakera cyane niyo mpamvu narindi kubereka urugero yuko ibihugu biza gutanga inkunga hariya bivuga yuko ngo bije gufasha Kongo byo bwabyo yakagombye kubanza kwiyubaka kubera byo bwabyo nibyaro biri ku rwego rwo hejuru icya mbere muri Tanzania ushobora kubonayo abatanzania batagira tuwarete bakitambika hirya inyuma y'urugo barangiza bakajya kwituma kandi ari abatanzania ni babandi batazi gukarabira mu base bagikarabira mu masafuriya iyo hirya mu byaro bagikarabira mu masafuriya batekamo abatanzania ni babantu aba usibye za Dodoma na za Dar es Salaam n'utundi duce dutoya nka za Mwanza gace gato nako ku Mwanza nyenda yizi cyane ibindi bice bya Mwanza by'ibyarunge nabigezemo ni ibice rwose ushobora kugerayo ngewe hari ahantu nageze nsanga uburyo bituma nge na mugenzi wanjye ducukuye tuwarete babonye ukuntu tubikoze birabatangaza baravuga ngo ubu ni ubusirimu budasanzwe abo rero nibo bantu baza ngo baje gutanga inkunga muri Kongo ngo yo kurwana ntabwo bivamo hari ukuntu intare zidasanzwe ziba zimeze ndagira ngo nkubwire ko iyo situation iba muri Tanzania yuko kuntu bameze ntabwo ibi wacu muri Kongo hano muri Kivu na muri Nord Kivu na Sud Kivu ntabwo iba ibyo hirya mu mashyamba iyo hirya n'ubundi muri baba twabiyo hirya ariko iwacu hano hari ukuntu haba hasirimutse dufite isuku tugira ibiryo tugira inka turi abatunzi tunywa amata ntabwo tugira umutima mubi n'aba benshi ubona baturutseho bagira umutima mubi benshi banyoye amaraso ibyo sintinya kubivuga niko bimeze rero nimutuze twebwe tubahereza update tubereke yuko umwana wo muri Noro na Sida dakina tubereke neza yuko intare za sarambwe nta mikino bafite ndongera mvuge ku gihugu bita Malawi ni igihugu cyamunzwe na ruswa kugera kuri etape ya mbere niba yiti ya mbere cyangwa iya nyuma ishoboka iyo etape ya nyuma ishoboka bagezeho ni ya etape ushobora kuva nko muri Afurika ahantu hose ku isi wifitiye ruswa ukagenda ukensara hariya warangiza ukinjira muri guverinema bakagubwene igihugu bakakubwira umunyamarawi kubera ko ufite ruswa ni igihugu ziriya nterahamwe zagiye ziramunga kugera ku rwego rwo hejuru zinjira muri iyo guverinema ni igihugu navuga yuko kidafite musimamo kikinateye imbere mu bya gisirikare ku rwego cyahangana n'intare za sarambwe never tubishoboka ndongera ngaruke kuri South Africa irusha abazayirwa muhe ruswa bayirusha abazayirwa abanyamarawi bo n'abategetsi barayirya donc nubwo no muri Kongo barya ruswa ariko ntabwo wabahereza ruswa uri umunyamahanga ufite ubundi bwene bwo gupfe kwinjiramo ariko muri leta ya Malawi wakwinjiramo ufite ruswa ukagenda ukabamo neza bakaguhereza ubuyobozi ukaba waba nka ministre cyangwa guverineri ibyo ngibyo muri Malawi niko ziriya ntera hamwe zagiye zikora lobbying mu myaka igera muri 30 zimaze hariya
kuzagiye zikora lobbying zikinjiriramo mu gipolisi mu buyobozi. Ikindi gihugu mvuga ni South Africa. South Africa ni igihugu mu byukuri kiri developpe ku rwego rwiza ndetse kiri kuri standard nziza. Navuga yuko hari ibihugu byinshi kiruta mu bihugu by'i Burayi. Ariko ikibabaje ni igihugu kitagira uburenganzira bwa muntu kitabwubahiriza na gato. Ndaravumera uranyumva? Ndaravumera byakomeje kugorana. Yes, ni igihugu kitagira uburenganzira bwa muntu na gato. Mwarababonye abantu barenga amamiliyoni bapfa. Abantu bakabafata bakabatwika ku manywa y'ihangu. Ibyo ngibyo nibyo bashaka kuza bagakora iwacu muri Kongo. Ntabwo bivamo. Uraza utyo intare zasarambwe zikaguhe byawe. Noneho reka nsimbukire ku Burundi. Uburundi bwo ni igihugu navuga yuko ni n'igihugu kigomba kubabarirwa hanyuma y'ibindi bihugu. Hanyuma y'ibindi bihugu kugera ku rwego navuga yuko bo ubwabo ntabwo ari abantu wavuga yuko ngo leta yabo yari ikeneye kwinjira mu ntambara. Oya. Kugira ngo kuva muri 63 niba ntihenze kugeza uyu munsi nta development nimwe irongera kubaho. Nyuma yo kumenesha abatutsi bakabirukana, nyuma yo gufata ubutegetsi bakabuheza mu kwaha kwabo, bakananirwa no kudevelopa igihugu. Noneho kugera ku rwego baza no ku rutonde rw'imbere mu bukene ku isi. Nibo ba mbere ku isi mu bukene Abarundi. Ba mbere ku isi urusinge rutonde warushyizeho. Ni ntabuke mu ijambo. Perezida yavuze ko impamvu badatera imbere ngo bagerageza gutera imbere ngo akazi imbaraga batazi iyo zivuye ngo zikabasubiza inyuma. Ariya namatakira ngo yi. Ni iyo ufite umutima mubi nironda koko, ufite umutima ushaka kugira bamwe uvanaho n'abandi ukabimika. Ndetse buriya hari igitangaje mu Burundi abantu batajya bamenya. Uburundi Uburundi ni igihugu gitangaje kugera ku rwego navuga yuko cyaturumbuye abatutsi ku mugaragaro, kirabirukana mu butegetsi, kikagenda gifata utuyerema tumwe na tumwe natwo twemeye gucinya inkoro, twarangiza akaba aritwo bashyiramo ubuyobozi dukeya. Ariko nabo ugasanga si ubuyobozi cyane, ahubwo bagiye nta kundi babigenza kugira ngo babavane mu ngabo. Nta kundi babigenza. Noneho noneho muranyumva hano? Noneho icyo gihugu kigezaho kiragira gitya giturumbura n'abahutu batavuze kimwe nabo. Kuvuga ngo abahutu batavuze rumwe nabo nacyo cyarabaturumbuye. Ndagira ngo nkubwire ko mu Burundi ntabwo hari ikibazo cy'abatutsi gusa, hariyo n'ikibazo cy'abahutu batemeranya n'ingoma zihari nabo barabaturumbuye. Naguha example y'abahutu benshi bishwe, abantu benshi bishwe. Naguha example yo nayiguha. Rero uyu munsi nicyo gihugu kiri kugenda kikajya gucinya inkoro kwa Gisegeti ngo kije kubafasha, ngo nuko ngo niturangiza ngo tugitinye ngo gifite igisirikare. Nta gisirikare mwigeze ndakurahiye, nta gisirikare mufitemo gikomeye. Igisirikare gikomeye mugiheruka mu gihe cy'abami nicyo gihe mweruka igisirikare. Naho nyuma y'abami igisirikare cyose cyabaye zero, cyaravangiwe. Kandi ngira ngo mwarabibonye neza ukuntu namwe si ugucamba Abarundi, ndetse abenshi iyo ndi kuvuga ibi bintu barabyumva neza, kuko nkeka yuko nibo bantu bakeneye kugira ngo bahabwe ubufasha
bitanyuze mu ntambara ahubwo binyuze mu mahoro ndagira ngo mbibutse ko iki gihugu cy'u Burundi kimaze kwinjira muri East Africa cyabuze amafaranga yo kwishyura hari cotisation cyangwa se umusanzu w'abagomba gutanga muri East Africa kimaze kugera muri East Africa cyakojeje u Rwanda isoni babafata nk'abavandimwe amaze kubafata nk'abavandimwe cyari kirimo miliyoni 500 kigeza aho kirabibi kirazibishyurira nuko kirazibishyurira namwe mutekereze niba igihugu gishobora kubura miliyoni 500 zo gutanga mu muryango wa East Africa bwacya mu gitondo noneho warangiza ukavuga ngo ugiye gutera ngo muri Congo ngo ugiye gutera ngo Rwanda nahoze mbona ababyitoga bavuga ngo ndetse na bya bigarasha ngo ingoma yabo ngira komeye ngo bazafatanya n'u Burundi ngo batere Rwanda niba mutazi ikimbwa yaboneye kumugezi muzagende mu bazere rusesa bagina muri Mercedes niba mutazi ikimbwa yaboneye kumugezi muzagende mu bazese Sankara niba mutazi ikimbwa yaboneye kumugezi muzagende mu bazese Mudasiru bamufashe rwa mikono bagerageje gutera muzagende mu bazese ngo ziriya ngo harya ni iyihe hagira unyibutse iriya yari Mercedes ngo impunza amashyaka P5 ntukaburinka bazagende bayibaze uzi aho generali akora igisirikare ubwo ndavuga Kayumba yamara gukora igisirikare agapanga igisirikare akajya gutera abasirikare be bose bakabarasa umugenda abandi bakabafata rwa mikono nicyo gisirikare nabonye ku isi izo nyeshyamba nizo za mbere ku isi zagerageje urugamba zirafeyiringa bizabereke kandi ntago umwari mwateye mwenyine ahubwo mwari mwateye mufatanyije n'abarundi niba rero mutarashoboye kwinjira mu Rwanda icyo gihe simpamya ko mwene Gasimba ariwe muzafatanya kwazanya amaraso mashya ntago mbikeka azakomeza abane n'abase wabo ndavuga ba Mayanga na ba Rugayi nabicanye tuzi completely batumariye ababyeyi batwishe ku monasteri bagiye batwica impande zose zitandukanye ngira ngo mujya mwumva ko bagira abakirisitu hano abakirisitu ko nta cyaha bakoze ko kwica umututsi nta kibazo cyari kirimo ngira ngo iryo ni ijambo riri recorded never again never again rwose